aka kanya bitagusabye gutekereza cyangwa ngo witekerezeho. Hari ikintu wiziho, wahoze wiziho kandi n'ubu ngubu wiziho. Rimwe na rimwe igihe utekereza ukumva uhagayitse umutima, ukumva nta mahoro ufite. Ibi bigaterwa n'impamvu nyinshi zishobora kuba zitandukanye. Gusa kimwe muri byo ashobora kuba ari ubwoba. Ubundi ibi ngibi bivugwa yuko ngo ubwoba ari kimwe mu bisubizo by'ubwonko ndetse n'umubiri. Ibi ngibi ngo bigatuma umuntu amenya yuko hari akaga gashobora kubaho, kandi ibi ngibi ngo bikaba bikorwa n'ibice byinshi bitandukanye by'umubiri, ariko kimwe muri byo bakita amygdala. Iki ni igice cy'ubwonko gituma umuntu abona akaga vuba, cyangwa se ibi ngibi bigatuma yumva yuko ari ikintu kigiye kumubaho. Gusa si icyo gice gusa, hari n'ikindi gice bita hypothalamus. Iki nacyo ni igice cy'ubwonko ngo gituma umuntu yitegura cyangwa gitegura umubiri kuza kurwana n'ako kaga cyangwa se akaza guhunga. Ari ibyo ibi ngibi ngo bita flight or fight reaction. Gusa si ibyo bice gusa, kwa n'ikindi bita prefrontal cortex. Iki cyo ngo ni igice cy'ubwonko kigira igenzura niba hari akaga cyangwa se niba ibyo ngibyo turi kwita akaga cyaba ari ukuri. Ibintu nk'ibi ngibi si ibi gusa bishobora kuba byagutera ubwoba, nk'ubwo twumvishe ngo ni impamvu y'ubwonko ndetse n'umubiri. Gusa hari n'izindi mpamvu nyinshi zishobora gutuma umuntu agira ubwoba, harimo nk'icyo bita evolution. Iyo ngo yahoze ari impamvu aho abantu ba kera ngo bageraga ubwoba bitewe n'inyamaswa barokotse cyangwa se n'ibiza. Gusa n'ubu buryo kw'iki gihe buracyabaho, kuko abantu benshi muri twe tubasha kubona inyamaswa tukaba twagira ubwoba. Gusa si iyo mpamvu gusa, kuko n'imisemburo nka adrenaline ndetse n'undi bita cortisol. Iyi ni imwe ngo mu misemburo yo mu mubiri wacu ngo iramutse izamutse, ibi ngibi bituma umutima wacu ubasha kuba watera cyane byihuse, ndetse bigatuma umuntu abasha kuba yagira n'imbaraga. Ari byo byatuma abasha kuba yakirukanka agahunga icyo kintu kimuteye ubwoba se, cyangwa akabasha kuba yahangana nacyo. Gusa ngo indi mpamvu, hari uburyo umuntu ibimugize cyangwa se iherekanwa riba hagati y'umwana n'umubyeyi. Mu gihe umwana ari mwararemwa mu nda y'umubyeyi wiwe, uru rusobe cyangwa iri herekanwa ry'ibigize umuntu aribyo bizwi nka genes. Ibi ngo bishobora gutuma umuntu agira ubushobozi bwo kuba yavukana ububasha bwo kugira ubwoba. Gusa hari na byinshi mu bidukikije bishobora gutuma umuntu abasha kuba yagira ubwo bwoba, harimo nka trauma, kuba ararwaye indwara nyinshi zitandukanye zo mu mutwe, hakaba impanuka, ihohoterwa ndetse n'ibyabaye kera bituma umuntu agira ubwoba bworoshye. Gusa si ibyo gusa, n'imibereho umuntu byonyine abayeho, harimo nk'uko twaremwe, imiryango yacu ndetse n'abantu tugendana, ibintu byo ngo bishobora kuba impamvu yatuma tugira ubwoba. Gusa ikirenze ibyo byose, hari kimwe mu bintu bamwe twirinda no gutekerezaho, bitewe n'uko benshi tugikunze iyi si kandi tukaba dukunze n'ubuzima turimo. Gusa ubwoba bwacyo bw'iki kintu ubugize bishobora gutuma n'ubundi abura ubuzima. Iki nta kindi nicyo bita urupfu. Abakera mu myaka myinshi yashize bavuga yuko ngo icyo twe twita nko gupfa ni uguhinduranya ubuzima cyangwa ni ukuva mu buzima bumwe ujya mu bundi. Gusa hari n'abandi bavuga ngo ni ukujya mu kiruhuko se, cyangwa ni ukuba uhagaritse imirimo wari ufite hano ukaba uzagaruka kuyikora, ariko ukagaruka utagarutse ku babyeyi wavutseho kandi ntunagaruke no mu gihugu wari urimo. Ibishatse kuvuga yuko ari abizera yuko ngo iyo umuntu apfuye abasha kuba yazongera kuvukira mu kindi gihugu cyangwa se ngo akavukira mu nyamaswa. Ibi ngibi byizerwa na benshi. Nge ndi Honore, ikiganiro cyo nimenya byimbitse nkushimira kubukurikira. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro, icyo usabwa nta kindi ni ukora subscribe, ugasharinga ndetse ukanarayikinga iyi video, washaka ukanandika muri comment ukatubwira ati ni nziza cyangwa se ni mbi, mwakosora ibi cyane mwabikosora. Ikiganiro cyo nkubwiye nimenya byimbitse, katuvuge ku rupfu, tuvuge impamvu zarwo, tuvuge n'impamvu benshi bidutera ubwoba, kandi abamenye ubwenge kera batubwira ati iki ni ikintu cya mbere cyiza kibaho mu buzima bw'umuntu. Mu ntangiriro z'iyi si, urupfu yabaye imwe mu ngingo zashishikaje abantu benshi kuva mu ntangiriro z'ubuzima.
nubwo gusa abantu benshi bo mu bihugu bitandukanye mu madini ndetse n'imico itandukanye ibi ngibi babifata mu buryo butandukanye, gusa bose icyo baza guhurizaho ni uko bahuriza ku kintu ngo urupfu ni iherezo ry'ubuzima ndetse n'iherezo ry'umubiri, ariko gusa ngo ntabwo ari iherezo ry'umwuka cyangwa se ngo ntabwo ari iherezo ryo kuba umuntu abashije kubaho. Mu bihe bya kera urupfu rwafatwaga nk'igice gisanzwe cy'ubuzima, aho benshi bizeraga yuko ngo ubwo abana babo bato babaga bapfuye, gusa ngo abantu bakuru nabo bagapfa nubwo baga batamaze igihe kirekire bitewe n'indwara, inzara, impanuka cyangwa se ibindi bibazo by'amateka. Gusa bizeraga yuko ngo benshi muri bo ngo naho babaga bapfuye bagiye. Ibi ngibi nibyo byaje gutuma abakurambere ba kera ngo bafataga bakagenda bagakora imihango yo gushyingura uwitwa ko yapfuye, aribwo bamukoragaho imihango myinshi, bakagira ibikoresho byinshi bajyana kumva yiwe, amafunguro ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Ibi ngibi ngo bakabikora batekereza yuko ngo azabyifashisha mu rugendo rw'ubuzima bushyashya ngo yaba yinjiyemo. Gusa imihango yo gushyingura nayo ugiye mu bihugu byinshi bitandukanye usanga idasa ndetse itanahuye bitewe n'icyo bizera ndetse n'icyo bemera. Nko mu gihugu cy'Imisiri cyangwa se aho tuzi nko muri Egiputa mw'iki gihe, abami ndetse n'abakomeye b'icyo gihe bakorerwaga icyo bita immunification. Ibi ngibi ni ibintu bakoraga cyangwa n'imigenzo bakoraga, akaba ndetse n'imiti bateraga uwitabye Imana kugira ngo umubiri wiwe utagira ikibazo na kimwe ugira, ukazahora uriho ntabashe kubora. Ibi ngibi ngo batekerezaga yuko ngo uwo mubiri wiwe bagomba kuwusigasira ntugire icyo uba, kuko ngo yabaga azawukenera mu buzima bundi bushyashya agiyemo. Gusa si ibyo gusa, kuko no mu Rwanda no muri Afurika uru rupfu narwo rwafatwaga nk'ihinduranya ry'ubuzima, aho habagaho imihango yo guha abapfuye icyubahiro, gushyingura mu mugaragaro, guteka, gusangira ndetse no kwizihiza iminsi yo kwibuka uwo muntu. Gusa ibyo ngibyo byose byari uburyo bwo kunga ubumwe n'umuryango no kwirinda ko umuzimu wakwica ibintu muri uwo muryango. Ibi ngibi n'ubu ngubu ari benshi bakibikora, ndetse iyi migenzo kuri iki gihe ari henshi ikorwa, aho usanga uwitabye Imana ari imihango myinshi bakora, ibyo bitwa nko kumutsirika cyangwa se kumuzirika kugira ngo ntazongere kugaruka cyangwa umuzimu we ntuzagaruke gutera abasigaye. Gusa cyane cyane imyizerere y'amadini ku rupfu nabwo ari iki bivugaho, kandi ari n'ihame rinini cyane, hari n'umusanzu wayo munini cyane ugaragara ku isi, aho amadini yiyongeraga akagenda mu myiyumvire nayo yo ku rupfu igenda ihinduka ndetse inagenda yiyongera mu buryo abantu babyumvagamo, aho abizerera mu myizerere ya gikristo cyane cyane abazwi nka protestant, aho bemera bo yuko ngo urupfu si iherezo, ahubwo ngo hari ubugingo bw'iteka bushyashya. Ibi ngibi byo ntabwo ari byo Abayahudi bemera, kuko bo bemezaga yuko ngo iherezo ry'ubuzima ku isi ariko hari kuzuka ku munsi w'imperuka. Ibi ngibi nabyo bajyaga kubihuza neza nk'aba bizera imyizerere ya gikristo. Gusa Abayisilamu nabo bizera yuko ngo umuntu ajya mu cyo bita ijanati cyangwa se mu gihano bitewe n'imirimo yiwe yakoze ku isi, ibi bigaterwa ngo n'ibyo yakoze. Ariko ntabwo ari abangaba gusa babyemera, kuko ni benshi babivuga, aho bavuga yuko ngo imirimo y'umuntu ari izamuherekeza, uwakoze byiza azajya heza, ariho benshi bavuga ko ari mu ijuru. Gusa ngo uwakoze ibibi nawe ngo azajya mu kuzimu, aho bita ngo ni mu muriro w'iteka. Gusa Abahinde ndetse n'Abashinwa nabo bemera icyo bita reincarnation ndetse n'icyo bita karma, aho ibi ngibo bavuga ngo ni ibikorwa by'uyu munsi bifite ingaruka ku buzima bw'ahazaza. Ibi ngibyo bavuga yuko ngo ugomba kwigengesera buri buzima bwose ugize buri munsi, aho uba ugomba kumenya yuko ibyo ukoze uyu munsi bizagira igihe bizaguherekeza mu buzima runaka. Gusa ibi byose byerekana yuko abantu bose bagira ubushake bwo gusobanukirwa aho hantu tuzajya ubwo tuzaba tuvuye mu buzima bwo mu iyi si. Gusa turetse ibyo, abashakashatsi bo bagaragaza yuko ngo urupfu rurimo amoko abiri, aho umuntu ashobora kurekera aho gukora cyangwa kuvuga bitewe n'uko ubwonko bwiwe bwahagaze se cyangwa butakibasha gukora ibyo bwakoraga. Gusa ikindi gice bavuga yuko ngo urupfu nanone ashobora kuba rwabaho
mu gihe umutima w'umuntu uhagaritse gukora cyangwa warekeye aho gukora ibyo wari usanzwe ukora. Gusa nanone Bibiliya nayo uko bivuga igaragaza yuko urupfu bwa mbere rubaho rwabaye ku bantu bita Adamu ndetse na Eva, ubwo bamaraga gukora icyaha, bamaze gukora icyo Imana yababujije. Ibi ngibi ngo nibyo byaje gutuma baza kubaho igihe kirekire, gusa nyuma yaho baza gupfa. Gusa ibyo nanone ari byinshi bivuguruza, aho ngo mu kinyejana cya 19 ndetse n'ikinyejana cya 20 iterambere ry'ubuvuzi ndetse n'ubumenyi ryasobanuye impamvu nyazo kw'iki kintu twavuze cy'urupfu, aho ngo indwara zitandukanye, impanuka, ibizana n'ibindi ngo aribyo bishobora kuba impamvu z'urupfu indi myizerere yose bitajemo. Ibi nibyo byaje gutuma abantu batangira kureba urupfu nk'iherezo ry'imikorere y'umubiri kuruta uko babonaga yuko ari ikintu cy'umwuka gusa. Ariko nubwo ubumenyi bwasobanuriye abantu byinshi, ntibwashoboye gusiba imitekerereze ndetse n'imyizerere y'abantu ku buzima bw'inyuma y'ubu ngubu tubona, ari byo twita ngo ni ubugingo bw'iteka cyangwa se ubuzima buhoraho. Gusa nanone mu bihugu bya Aziya bitandukanye cyane n'ibindi mu bihugu nk'ibyo muri Afurika, muri Amerika se cyangwa Uburayi, muri Aziya ibihugu byaho byinshi bitandukanye, urupfu warufata nk'ikintu gitandukanye nk'uko tubifata. Iba ari byo batuma ari ingingo nyinshi cyangwa ari imigenzo myinshi itandukanye cyane babasha gukora mu gihe habaye ibyo byago cyangwa se icyo kibazo mu muryango wabo. Aho mu bihugu nk'Ubushinwa bakora umuhango wo gucana ari byo bita incense, ndetse ibi ngibi ngo harimo no gushyira ibimenyetso kumva, gusenga ababyeyi bapfuye ku minsi yabo y'akazi. Ibyo ngibyo nanone bitandukanye niba mu Buyapani, aho imyizerere ya Buddha ikubiyemo gushyingura, guha icyubahiro abapfuye ndetse no gukora icyo bita cremation. Ibi ngibi byo ni ibisanzwe mu bihugu. Gusa Ubuhinde nabwo umuco wa Hindu ugendera kuri cremation, cyane cyane ku nkengero z'uruzi rwa Ganges, aho abantu benshi usanga bagiye aho gushyingura umuntu habugenewe ugasanga no bahahuriye. Gusa mu Buhinde ndetse n'Ubuyapani n'Ubushinwa kenshi usanga umubiri w'uwapfuye bagenda bakicara ku nkengero z'uruzi bakawucanira rwose bakawubabura, yamara guhinduka ivu buri wese agafata agashyira nko mu gakombe agatereka ku ruzi rugatembana iryo vu ry'uwo muntu cyangwa se bakanyanyagiza mu ruzi. Iyo mihango urumva iratandukanye cyane. Gusa nubwo ibyo byose bimeze gutyo bikaba bitandukanye muri ubwo buryo, yaba ubw'imico ndetse n'imyizerere, birangira n'ubundi isesengura rusange rigaragaza yuko nubwo imico ndetse n'imyemerere bitandukanye, abantu bose bahuriza ku bintu bitatu. Icya mbere ari uko ngo urupfu ni iherezo ry'umubiri. Gusa ikindi nanone baza guhuriraho ngo umwuka cyangwa igitekerezo ku buzima bw'inyuma kiracyariho mu mico myinshi nubwo benshi batabyemera. Gusa icya gatatu ni uko imihango yo gushyingura no kwibuka ifasha guhangana n'agahinda, kongera gukomera ndetse no kugarura umudendezo mu muryango wabuze uwabo. Gusa nanone ubyemera cyangwa se utabyemera, ntabwo urupfu rwabura ingaruka nziza cyangwa se ngo rubure uburyo na bumwe bwiza rwabasha kubaho. Gusa ngibi byinshi bigaragaza yuko ari rwiza. Urupfu nubwo rutera ubwoba ndetse no kwibaza byinshi, gusa rutuma umuntu abasha kwitekerezaho, agahagarika byinshi yakoraga, agahagarika niba ari umujura kuba yibaga akabihagarika, niba yasambanaga benshi hari igihe batekereza ku iki kintu, cyangwa se ukababarira inkuru zerekeranye narwo bikarangira intekerezo zabo zihindutse. Gusa ku muryango ndetse no ku buzima rusange ndetse n'isi yose, amateka yose yababayeho kuva kera kugeza ubu agaragaza yuko urupfu atari gusa iherezo ndetse n'icyigisho gikomeye ku buzima ubwacyo. Nge ndi Honore, nkushimira kuba ugeze ku musozo w'iki cyegeranyo. Ibyegeranyo byiza nk'ibi ngibi byinshi bitwigisha amateka, bikatubwira kuri siyansi ndetse n'ubumenyi bw'isi butandukanye, nk'ibi ngibi biracyahari. Niba iki ngiki ari cyo cya mbere wumvise, byakubera byiza n'ibindi ugiye byose ukabyumva. Iyi soko uvomaho ubumenyi nk'ubu ugakomeza ukayivomaho.
ndabakunda cyane.